Habari leo magazetini. Today in media. Aujourd'hui dans les médias. Uyu munsi mu itangazamakuru. Kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda. Nongeye kubasuhuza ndabifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunze wa Primo Media Rwanda. Mbaye ikaze muri gahunda yo munsi mu itangazamakuru yo kuri iki cyumweru tariki ya 21 z'ukwa 12 kwa 2025. U Rwanda rwasabye ko gusenya Fdlr bishyirwa mu bikorwa vuba. Naho mu Rwanda 27% by'impinja n'incuke baracyari mu mutuku. Muri aya makuru turaza kureba neza uko iki kibazo giteye. Abanyabukorikori bakorera mu gakiriro ka Jenda mu karere ka Nyabihubo barinubira icyemezo cy'ubuyobozi bw'aka karere cyo kugafunga. Gasana Steven yasezeye ku buyobozi bw'akarere ka Nyagatare. Naho muri Karemi abasirikare n'abapolisi 124 bakurikiranwaho guhunga umwanzi mu ifatwa rya Uvira. Kuri iki cyumweru Perezida Yoweri Kaguta Museveni yakiriye intumwa z'u Rwanda na Kongo baganira ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Venezuela yo irashinja Amerika gushimuta amato. Ni mu gihe umuryango w'abibumbye wo wemeza ko ntanzara ikomeye ikirangwa muri Gaza. Uyu mujyi kurimo amaduka menshi agurisha amatelefone ndakura iryizeye nguramo iPhone kandi bakampa garanti. Niba nawe wibaza ikibazo nk'iki sigaho kubunza imitima wirirwa ushakisha kuko Future Mobile Store niwo mwihariko wacu. Uhereye ku mafaranga 150 gusa iri duka riraguha telefone zigezweho za Samsung na iPhone n'ama accessoires yazo nka charger, screen protector, cover, écouteurs, speaker ndetse n'ibindi. Kuva kuri iPhone XR kugeza kuri iPhone 17 Pro Max na Samsung Galaxy 05 kugeza kuri Samsung Galaxy S25 Ultra na Fold 7 zose nshyashya kandi ku giciro gisa n'icy'uruganda urazisanga muri Future Mobile Store. Ushaka guhindura telefone ya iPhone cyangwa Samsung ufite ukagendana nigezweho ibizwi nka top up urayizana ukongera udufaranga duke tukagufasha kuyihindura ukagendana nigezweho. Umwihariko muri Future Mobile Store nuko iguze telefone yacu tuguha garanti y'imyaka 2. Waba uri muri Kigali cyangwa uri mu ntara iyi telefone turayikoherereza kandi tukishyura igiciro cyo kuyikugezaho. Dukorera mu nyubako yo kwa Makuza ateganye na parking ya Beka hakurya haba haparitse abamotari ku muryango wa 35. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 07847286 no kuri website wa eshatu@futuremobilestore.rw. Wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu hose ni Future Mobile Store. Gana Future Mobile Store, telefone zigezweho mu Rwanda tuzishyire mu biganza byawe. Ibinyamakuru biratubwira amakuru y'ibibera ku isi, abanyapolitike bakatubwira imigabo n'imigambi yabo, abandi nabo bakatubarira inkuru zabo nababo. Nyamara ariko hari andi makuru batatubwira. Ayo makuru na ya company Vuba Limited. Ngiyi company yizewe mu kugura no kugurisha ibibanza n'inzu mu buryo bwihuse. Ikorera mu burengerazuba bw'u Rwanda by'umwihariko mu mujyi wa Rubavu ndetse no mu karere ka Musanze. Uretse kugura no kugurisha inzu inabafasha kugura ibibanza no kubigurisha, ikanabafasha kubona apartment zo kubamo by'igihe gito cyangwa kirambye, ikanabafasha kuzamamaza. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 cyangwa ukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu hose twitwa Rubavu Real Estate. Rubavu Buy and Sell Limited, your trusted real estate partner. Ikaze muri amakuru arambuye duhereye ku Rwanda rwasabye ko gusenya Fdlr bishyirwa mu bikorwa vuba. U Rwanda rwasabye ko ibiganiro hagati ya Repubulika Demokarasi ya Kongo na AFC M23 byasubukurwa vuba ndetse rugaragaza ko igisubizo kirambye ku mutekano muke mu karere kizashingira ku isenywa ry'umutwe w'iterabwoba wa Fdlr. Byagarutsweho na Minisitiri w'Umutekano imbere mu gihugu Dr. Vincent Biruta ubwo yitabiraga inama idasanzwe yatumijwe na Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuri iki cyumweru. Inama rigamije kwiga no kuganira ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Minisitiri Biruta yagize ati: iyi nama ibaye mu gihe gikomeye cyane kandi iragaragaza inshingano rusange dufite zo gukorera hamwe mu gushaka amahoro arambye n'umutekano uhamye mu karere kacu. U Rwanda rwemera ko amasezerano ya Doha na Washington yubakiye ku zindi gahunda zabanje zashyizweho binyuze mu muryango w'ibihugu byo muri Afurika y'Uburasirazuba no mu muryango wa Fardc, arizo nzira zitanga icyizere kandi zizewe kurusha izindi zo kugera ku mahoro arambye, umutekano n'iterambere mu karere kuko zirebera hamwe ibibazo by'imbere mu gihugu n'ibyo mu karere. Yashimangiye ko u Rwanda rukomeje kwiyemeza gushyira mu bikorwa inshingano zarwo zose kandi rugahamagarira abafatanyabikorwa bose kubahiriza no gushyira mu bikorwa amasezerano yose amaze gusinya. Yavuze ko ibibazo biri muri Repubulika Demokarasi ya Kongo no mu karere muri rusange bigomba gukemurwa mu buryo bwuzuye hibandwa ku mpamvu nyamukuru zabyo aho kwifashisha inzira zitoranya cyangwa zidakemura ikibazo mu mizi. Yongeye kwibutsa ko ikibazo gikomeye ku Rwanda kidashobora kwirengagizwa ari ugukomeza kubaho n'ibikorwa by'umutwe w'iterabwoba wa Fdlr ugizwe n'abakoze jenoside kandi ugashyigikirwa n'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ati u Rwanda rurasubiramo ko hakenewe byihutirwa kwambura intwaro uyu mutwe mubi nk'uko biteganywa na CONOPS.
yemeje ko kutita kuri iki kibazo bigabanya icyizere kandi bigakomeza guteza ikibazo gikomeye ku mutekano w'akarere. Minisitiri Dr Vincent Biruta yashimangiye ko ibibazo bihari uyu munsi ari ingaruka zo kudashyira mu bikorwa ibyemeranyijweho, by'umwihariko kutubahiriza agahenge, asaba ko impande zombi zikwiye kubyubahiriza. Yasabye umuryango mpuzamahanga guharanira ubutabera n'ubwuzuzanye, kubaza impande zose inshingano zo kubahiriza no gushyira mu bikorwa amasezerano zasinye. Yongera kwibutsa ko mu batumiwe muri iyo nama harimo abagamije guhangana n'ibibazo by'akarere nk'imitwe y'iterabwoba, ariko hakaba n'abashobora gufasha imitwe y'abitwaje intwaro nka Fdlr, bityo ko nabyo bikwiye kwitabwaho. Minisitiri Dr Biruta yibukije ko ku ruhande rw'u Rwanda rubona nta mpamvu yo gushyiraho izindi gahunda nshya, ahubwo ko hakwiye kubahirizwa no gushyira mu bikorwa iby'amasezerano ya Washington na Doha, kuko ibibazo bigomba gukemurwa haherewe ku mpamvu muzi. U Rwanda rwongeye kugaragaza ko rwiteguye kandi rwiyemeje gukomeza gutanga umusanzu warwo, ruhamagarira impande zose bireba kubahiriza no gushyira mu bikorwa amasezerano yashyizweho umukono mu nyungu z'amahoro arambye n'umutekano w'akarere. Hashyizweho uburyo bw'ingendo bwihariye mu bihe by'iminsi mikuru. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwatangaje ko muri iki gihe cy'impera z'umwaka hashyizweho uburyo bwihariye bw'ingendo ziva cyangwa zerekeza mu ntara. Ubusanzwe mu bihe by'iminsi mikuru usanga abagenzi berekeza mu ntara zitandukanye bari benshi muri za gare, kubera ko benshi baba bifuza gusozanya umwaka n'imiryango yabo, mu gihe ku bandi aba ari umwanya baba babonyeho guhagarika imwe mu mirimo bakajya kuruhuka. Mu rwego rwo kunoza ingendo mu mujyi wa Kigali muri ibi bihe by'impera z'umwaka wa 2025 hashyizweho uburyo bwihariye bw'ingendo. Umujyi wa Kigali watangaje ko iyo gahunda izagenderwaho mu gihe cy'iminsi ine, harimo guhera ku itariki ya 24 kuzageza ku itariki ya 24 z'uku kwezi no ku ya 30 kugeza ku ya 31. Muri iyo minsi abantu bakoresha umuhora w'amajyepfo, ni ukuvuga Kamonyi, Muhanga, Ruhango, Nyanza, Huye, Nyamasheke, Karongi, Ngororero, Gisagara, Rusizi, Rutsiro, Nyaruguru na Nyamagabe bazajya bafite imodoka inyamirambo kuri gare ya Pele Stadium. Abakoresha umuhora w'Iburasirazuba berekeza za Rwamagana, Kayonza, Gatsibo, Ngoma na Kirehe bo bazajya bakoresha gare ya Kabuga, naho abakoresha umuhora w'amajyaruguru berekeza za Gicumbi, Rulindo, Musanze, Rubavu, Burera, Gakenke, Nyabihu n'abajya Nyagatare banyuze Gicumbi bo bazajya bakoresha gare ya Nyabugogo. Ku rundi ruhande ariko aberekeza mu Bugesera bazakomeza gukoresha gare ya Nyanza ya Kicukiro. Umujyi wa Kigali kandi wibukije abateganya gukora ingendo ko bakwiye kuzitegura bagura amatike hakiri kare mu rwego rwo kwirinda umuvundo. Mu yandi makuru, DJ Toxic afungiye kwica umupolisi amugonze agatoroka. Polisi y'u Rwanda atangaje ko yafunze Shema Arno wamamaye nka DJ Toxic akurikiranwa kugonga umupolisi wari mu kazi ko gucunga umutekano mu muhanda akamwica yarangiza agatoroka. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ACP Boniface Rutikanga yavuze ko ibyo byago byabereye mu muhanda wo mu mujyi wa Kigali hazwi nka Peage ahagana saa 11 n'igice z'igitondo cyo kuwa gatandatu. ACP Rutikanga yabwiye itangazamakuru ko impanuka ikiba DJ Toxic yahise ava mu modoka agacika. Ku gicamunsi cyo kuri uwo munsi wa gatandatu nibwo DJ Toxic yafatiwe mu karere ka Karongi. ACP Rutikanga yahamije ko uyu mu DJ afungiye kuri station ya polisi ya Remera mu karere ka Gasabo mu gihe iperereza rikomeje, kandi akaba arimo no gukorerwa dosiye ngo ashyikirizwe ubutabera. ACP Rutikanga yasabye abakoresha umuhanda guhora bazirikana amategeko agenga imikoreshereze yawo. Uyu DJ Toxic ni umwe mu bahanga mu kuvanga imiziki bamaze kubaka izina mu Rwanda. Bivugwa ko yakoze iyo mpanuka kubera ko yatwaraga imodoka yasinze. Abantu benshi bakaba bakomeje kugaragaza uburyo urwo rupfu rw'ushinzwe umutekano rwabashenguye. Muri bo hari abagaragaza ko urwo rupfu rwashoboraga kwirindwa gusa binyuze mu kudatinyuka gutwara ikinyabiziga mu gihe uwo DJ yabonaga ko yasinze. Bakomeje kugaruka ku isomo bikwiye guhana abandi bakazirikana ko tunywe resi atari amagambo gusa, ahubwo ari ugutabara ubuzima bw'abaturage. Urukiko rw'ikirenga rwo rwanenze abavoka bigize ibiraro bya ruswa. Perezida w'urukiko rw'ikirenga Madame Kantaganzwa Domitire yanenze bamwe mu bavoka bigize ibiraro bya ruswa aho bayimitse ndetse bakayitagatifuza nk'aho ari ikintu cyiza. Yagaragaje ko hari bamwe mu bavoka bigize ababingwa bakorana n'abacamanza aho usanga bagabagabana ruswa bakabeshya abakiriya ko nibatayitanga batsindwa urubanza. Kuba ruswa ikigaragara mu nzego zitandukanye atari mu butabera gusa bishimangirwa na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda wanabigarutseho mu nama nkuru y'umuryango wa FPR Inkotanyi yabaye tariki ya 19 z'uku kwezi. Perezida Paul Kagame yavuze ko bitumvikana ukuntu hashize imyaka myinshi ruswa ikigaragara mu miyoborere mu gihe mu myaka 38 RPF imaze kurwanya ruswa byari inshingano kugeza amagingo ye. Ubushakashatsi bwo muri uyu mwaka kuri ruswa ntoya mu Rwanda, Rwanda Bribery Index, bwagaragaje ko umubare w'abanyarwanda batanga ruswa wagabanutse ariko ko amafaranga batanze ya ruswa yo yiyongereye. Bagaragaza ko mu 2021 amafaranga yatanzwemo ruswa yari miliyoni 14,100,000, mu 2022 agera kuri miliyoni 38,300,000. 2023 amafaranga yatanzwemo ruswa yaragabanutse agera kuri miliyoni 22,800, mu gihe umwaka ushize wa 2024 yongeye kugabanuka aba miliyoni 17. Muri uyu mwaka wa 2025 rero yariyongereye aba miliyoni 29,500. Perezida w'urukiko rw'ikirenga Mukantaganzwa Domitire mu kiganiro n'urugaga rw'abavoka mu Rwanda yababwiye ko ruswa ari ikintu kibi kandi nta rwego na rumwe ruyihanganira mu Rwanda. Atabavoka bigize ibiraro bya ruswa bimika ruswa, babwira abantu ko nibadatanga ruswa badatsinda. Ruswa ni ikintu kibi. Iyo mvugo yo kubwira abanyarwanda ko badashobora kubona ubutabera badatanze akantu mudufashe ive mu mikorere yanyu, mu mitekerereze yanyu no mu magambo muvuga.
yabasabye kwirinda kubeshya abanyarwanda ko ubutabera budatangwa nta ruswa, abasaba kurangwa n'imikorere mizima no gukorera iyo bakwiye badasabye indonke. Iteka rihana icyaha cya ruswa ryo mu 2018 mu ngingo yaryo ya 4 riteganya ko gusaba, kwakira cyangwa gutanga indonke iyo umuntu abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo cy'imyaka 5 kugera kuri 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri 3 kugeza kuri 5 z'agaciro k'indonke yatse cyangwa yakiriye. Nababwiye mu gutangira amakuru ko mu Rwanda 27% by'impinja n'incuke baracyari mu mutuku. None iki kibazo giteye gite mu by'ukuri? Raporo irebana n'imibare ijyanye n'ubuzima mu Rwanda, Demographic and Health Survey ya 7 iherutse kugaragaza neza urugendo u Rwanda rufite mu kurandura ikibazo cy'igwingira mu bana. Mu myaka 5 ishize u Rwanda rwamanuye imibare y'abana bagwingiye iva kuri 33% igera kuri 27% bivuze igabanuka rya 6%. Ababirebesha amaso barabona ko igihugu kiri gukora neza, nyamara imibare ibitsa amakuru menshi ku muntu wafata umwanya akareba ibihari, ibidahari, ibikorwa n'ibidakorwa kugira ngo aba bana basigaye mu mutuku bazanzamuke igihugu kigere 0% mu igwingira. Tumanutse neza mu mibare ya 27% muri raporo iheruka mu Rwanda mu bana 4 abarenze umwe baba bafite ikibazo cyo kubura ibyo kurya mu gihe kirekire ku buryo bishobora kugira ingaruka ku mikurire yabo, ku bwenge ndetse no ku musaruro bategerejweho hazaza. Ndetse bikerekana ko imirimo ikorwa muri gahunda y'igihugu y'imirire, ubuzima no kwita ku mibereho myiza y'abaturage biri kugira umusaruro mwiza. Iyo mirimo ni nk'ibijyanye no kwita ku buzima bw'umubyeyi n'umwana kuva ku mezi 6 kugeza ku mezi 23 aho umwana imfashabere biba ari ikintu umubyeyi agomba kwitwararika. Harimo no konsa abana bihagije mu mezi ya mbere y'amavuko ibiha umwana imbaraga n'imikurire myiza. Cyakora umuvuduko w'irigabanuka uracyaciriritse ku buryo igwingira rikomeje kuba ikibazo gikomeye. No ku rwego mpuzamahanga ijanisha ry'igwingira rya 27% riracyari umubare munini, dore ko ku rwego rw'isi igwingira ryari kuri 23.2% mu mwaka ushize 2024. Mu Rwanda rero icyo bisobanuye nuko akiriho imirire mibi yashinze imizi mu bana, cyane cyane mu miryango ikennye. Nubwo gahunda za leta z'uruhurirane zitaye ku kuzahura imirire y'abana, haracyari ikibazo cy'indyo yuzuye mu gihe cy'igaburo ry'imfashabere hagati y'amezi 6 na 23 y'umwana. Hari n'ikibazo cy'umutekano muke w'ibiribwa mu ngo nyinshi kuko ibyo kurya biba bidahagije mu bwinshi, ugasanga no mu mumaro cyangwa mu ntungamubiri nta kirimo. Aha kandi hazamo n'ikibazo cy'indwara za hato na hato zituruka ku kunywa amazi mabi, isuku n'isukura bigatuma umubiri utakira intungamubiri ngo zibyaze umusaruro. Ikibazo kindi kitakwirengagizwa ni ubusumbane mu bukungu burimo ubumenyi bujyanye no kurera n'ubuzima bwo mu cyaro byongera ibyago byo kugira igwingira ku bana. Uwashaka yarebera ikibazo mu minsi 1000 ya mbere y'ubuzima bw'umwana n'umubyeyi uhereye ku isamwa. Ibi wabirebera ku buryo umubyeyi utwite yitabwaho, uburyo yita ku mwana uvutse mu mezi ya mbere, ibyo bikaba ari byo biha umwana umusingi w'ubuzima bwe bwose. Muri raporo iheruka biragaragara ko hari uturere igwingira ryabaye umuco kandi rikaba riri ku rwego rwo hejuru. Ni uturere nka Gicumbi, Burera na Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda. Ahanini rigwingira riterwa n'ikibazo cy'ubutaka buto kandi bukenewe na byinshi, ubucucike bw'abaturage buhanitse muri utwo turere n'ubukene, ariko hakaba no kuba hataboneka ibiribwa by'amoko anyuranye. Ngororero, Rutsiro, Rubavu na Nyabihu mu burengerazuba natwo n'uturere tumeze nabi kurusha utundi, duhora hejuru mu mutuku, ariko nabyo bifite impamvu. Imwe mu mirenge yatuye turere ifite ubuhaname bukabije, abaturage bagorwa no kuba bagera ku isoko utaretse ariko n'ubukene. Iki ngiki ariko kiyongeraho n'ikibazo cy'isuku nke muri biriya bice, nayo ikaba ishobora gutera indwara zizitira intungamubiri umwana yakagombye kwakira. Uturere twa Gisagara, Nyamagabe na Nyaruguru mu majyepfo natwo dukomeza kugaragaramo igwingira, ariko ntiturusha mu burengerazuba. Nubwo hari uturere tumeze nabi, ari n'utundi twerekana icyizere, nk'uturere 3 tw'umujyi wa Kigali ari two Kicukiro, Gasabo na Nyarugenge, akaba ari two dufite imibare mike y'igwingira. Imwe mu mpamvu nuko muri Kigali bafite ibikorwa remezo by'ingenzi by'isuku n'isukura bituma indwara ziterwa n'umwanda zitibasira abana, kuko abafite icyo kibazo intungamubiri ntizikora umurimo wazo. Aha kandi yongeraho kuba bafite ubuvuzi hafi yabo, ndetse n'imibereho muri rusange ikabihagaze neza, ku buryo muri rusange ababyeyi bashobora guhahira abana ibibatunga by'amoko atandukanye. Mu burasirazuba, Ingoma, Rwamagana, Kayonza na Kirehe naho hakomeza kwerekana iterambere mu guhangana n'igwingira, kubera ko abaturage bashobora guhaha, hakaba hari na gahunda ndende zijyanye n'ubuhinzi n'imirire myiza. Uturere twa Kamonyi, Muhanga na Huye two mu majyepfo natwo turagenda tugerageza kwegera impuzantego y'igihugu, ndetse hakaba ni naho usanga bajya munsi yayo. Muri rusange ahantu bigikomeje kuyoberana ni mu turere twa Rubavu, Nyabihu, Rusizi na Karongi two mu burengerazuba na Musanze yo mu majyaruguru, aho ubona impinduka zigenda bigura intege. Gahoro gahoro igwingira ry'abana mu Rwanda riragenda ari umuzigo w'uturere tumwe na tumwe, aho kuba ikibazo kibasiye igihugu cyose. Intambwe izagerwaho mu gihe kizaza izashingira ku buryo uturere dufite umutwaro munini w'igwingira, by'umwihariko two mu ntara y'amajyaruguru n'uburengerazuba, tuzashyigikirwa. Hakenewe ingamba zireba uturere n'imirenge by'umwihariko. Izo ngamba zigomba guhuriza hamwe imirire, umutekano w'ibiribwa, amazi meza n'isuku, ndetse no kugabanya ubukene kugira ngo hakumirwe icyuho cy'ubusumbane gikomeje kugaragara. Mu makuru y'uburezi, u Rwanda rugiye kwakira abandi barimu 160 baturutse muri Zimbabwe.
u Rwanda rugiye kwakira abandi barimu b'inzobere 160 baturutse muri Zimbabwe binyuze mu masezerano no guhana abarimu hagati y'ibihugu byombi. Aba barimu biteganyije ko bagera mu Rwanda kuri iki cyumweru nk'uko The New Times yabitangaje. Amasezerano y'ubufatanye hagati y'u Rwanda na Zimbabwe yasinywe mu myaka 3 ishize ateganya guhana abakozi b'inzobere mu nzego zikomeye nk'uburezi, ubuzima n'ikoranabuhanga mu itumanaho. Aba barimu b'inzobere 160 bo muri Zimbabwe babanje guhabwa impanuro n'amahugurwa bategura mbere yo guhaguruka i Harare kugira ngo bitegure gutangira inshingano zabo mu Rwanda. Zimbabwe yohereje itsinda rya mbere ry'abarimu b'inzobere 154 mu Rwanda mu myaka 3 ishize. Guverinoma ya Zimbabwe ivuga ko abo barimu bishimiye kuba mu Rwanda. Uretse abarimu, Zimbabwe yanohereje kandi inzobere mu buvuzi n'abahanga mu ikoranabuhanga hano mu Rwanda. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'abakozi ba leta, umurimo n'imibereho myiza muri Zimbabwe, Simon Masanga, avuga ko ibikorwa by'abo barimu byashimwe cyane n'ubuyobozi ndetse n'abaturage bo mu Rwanda. Umubano hagati y'u Rwanda na Zimbabwe urarushaho kugenda ukura kuko ibihugu byombi bimaze gusinyana amasezerano arenga 30 y'ubufatanye mu nzego zitandukanye, ziri mu bufatanye mu nzego za polisi, urwego rw'ingufu, ubuzima, ubukerarugendo, uburezi no guhanahana amakuru. Amakuru avuga mu turere, umurambo w'umukobwa yasanzwe mu icumbi ry'umusore. Mu karere ka Ruhango, umurambo w'umukobwa witwa Umuhoza Adelphine w'imyaka 26 y'amavuko wasanzwe mu icumbi ry'umusore bikekwa ko bararanye. Umuhoza yaguye mu mudugudu wa Buhanda mu kagari ka Nyakogo mu murenge wa Kinihira akarere ka Ruhango. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinihira Ndishimye Benjamin yabwiye amakuru Museke ko nyakwigendera aguye mu icumbi ry'umusore witwa Habyarimana Jean Pierre. Yavuze ko urupfu rwamenyekanye mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki 21 z'ukwa 12 2025 ko uwo mukobwa yari yararanye n'uwo musore. Ati twasanze yashizemo umwuka bishoboke ko yapfuye nijoro. Gitifu Ndishimye avuga ko inzego z'ubugenzacyaha na polisi bahageze batangira gukora iperereza. Yavuze ko iperereza ryahereye kuri uwo musore bararanye, ibyo arimo gusobanura bikaba bifitwe na RIB. Avuga ko Habyarimana Jean Pierre ukekwaho iki cyaha ari ingaragu nubwo afite imyaka 46 y'amavuko. Bamwe mu baturage bavuga ko Habyarimana yari asanzwe abana n'undi musore muri iryo cumbi, bakavuga ko urupfu rw'uyu mukobwa rwabaye umusore mugenzi wa adahari. Murambo wa Umuhoza Adelphine yajyanwe ku bitaro bya Kinihira gukorerwa isuzuma mu gihe Habyarimana Jean Pierre kuri wafungiye kuri station ya RIB mu murenge wa Kabagari. Abanyabukorikori bakorera mu gakiriro ka Jenda mu karere ka Nyabihu barinubira icyemezo cy'ubuyobozi bw'aka karere cyo kugafunga. Aba banyabukorikori bakorera mu gakiriro ka Jenda gaherereye mu murenge wa Jenda y'akarere ka Nyabihu baravuga ko batewe impungenge n'icyo cyemezo cy'ubuyobozi bw'akarere cyo gufunga aka gakiriro by'agateganyo kubera ikibazo cy'umwanda uharangwa. Bavuga ko aho gufungirwa agakiriro akarere kagakwiye kubafasha kubona aho bavidurira imyanda y'imisarani bakareka kuyivanga n'amabarizo cyangwa ibora n'itabora. Aba banyabukorikori barimo ababaji n'abacuzi bakaba bavuga ko gufungwa kw'aka gakiriro kwabagizeho ingaruka zikomeye zirimo igihombo n'ibibazo by'imibereho kuko bamaze ibyumweru bibi badakora bigatuma batabona amafaranga yo kwifashisha mu buzima bwa buri munsi. Shimimana Claude umubaji ukorera muri aka gakiriro yabwiye Imvaho Nshya ati tumaze iminsi tudakora kandi twari dufite abakiriya baduhaye avance, ubu baratubaza ibikoresho byabo nk'ibitanda n'intebe nyamara ntidufite aho dukorera, biduteye ipfunwe n'ikimwaro kandi ni igihombo gikomeye, nta kazi nta mafaranga ntitubasha kuzigama. Hari n'abageni biteguraga kwimukira mu ngo nshya, ibikoresho byabo bari baraduhaye ngo tubakorere biheze mu gakiriro, none se nk'umugeni wakoresheje igitanda cye ubu ntitumuhemukiye bitaduturutseho. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyabihu ushinzwe imibereho y'abaturage Pascal Simpenzwe yemeza ko aka gakiriro kafunzwe by'agateganyo hagamijwe gushishikariza abagakoreramo kugira isuku. Ati nibyo koko kugeza ubu agakiriro ka Jenda karafunzwe by'agateganyo, icyatumye tubafunga n'umwanda muri rusange kuko wasangaga imyanda bayijugunya aho babonye hose. Twabasabye gushaka ibikoresho bashyiramo imyanda nka puberi, kugirana amasezerano na kampani itwara imyanda kuko nta kimoteri giteganyijwe ku gakiriro, no kujya bakubura aho bakorera. Ibijyanye n'amarangi n'amapave akarere kazabyikorera. Yongeyeho ko nibamara kwikosora no kubahiriza ibyo basabwe bazahita bafungurirwa imirimo yabo, ariko ko mu gihe batarabikosora batazemererwa gukora. Mu gihe impande zombi zemeranya ku kamaro k'isuku, abanyabukorikori ba Jenda barifuza ko habaho ibiganiro byimbitse hagati yabo n'ubuyobozi, hagashyirwaho ibisubizo birambye byubaka isuku n'imibereho myiza kuri bo kandi bagahesha ishema akarere kabo. Mu karere ka Rusizi ho hafatiwe uvugwa gusiga yishe se wabo wabagira Rulindo. Inzego z'umutekano zikorera mu karere ka Rulindo zakoranye n'iza Rusizi hafatwa umugabo w'imyaka 27 ukekwaho kwica se wabo witwa Mpamije Jean Marie Vianney. Uyu mugabo afungiye kuri station y'urwego rw'ubugenzacyaha ya Kamembe nyuma yo gufatwa n'irondo ry'umurenge wa Kamembe rimusanze yibi bigori mu murima uri mu murenge wa Kamembe mu karere ka Rusizi. Inzego z'umutekano mu murenge wa Kamembe zabwiye Imvaho Nshya kubw'irondo ry'umwuga ryari mu kazi karyo mu masaa 10 z'urukerera yafatiwe umugabo mu murima w'ibigori mu gishanga cy'umudugudu witwa Nkuru Nziza mu kagari ka Gihundwe. Yafatanywe umufuka urimo ibiro 25 by'ibigori afite urwembe mu mufuka kandi ngo yarukuyemo ashaka kurukebesha umunyerondo wari umufasha. Bagenzi be batabaye bararumwaka baramusaka ngo barebe niba nta kindi gikomeretsa afite. Hari umwe muri bo wagize ati bahise baduhamagara nk'abashinzwe umutekano mu murenge,
mu kumusaka twamusanganya agapapuro kariho amazina menshi y'abantu turabahamagara ngo tumenye abari bo n'uburyo baziranye. Mu gukomeza kubahamagara baje kugera ku muntu uvuga ko ari se wabo. Uwo muntu ngo yabasabye gukomeza gufata uwo muntu kuko yashakishwaga. Ati haro twageze hatubwira ko ari se wabo ukora muri kampani ishinzwe umutekano mu mujyi wa Kigali. Atubwira ko uwo musore ari uwo muri Rurindo, ko tumukomeza kuko ashakishwa kandi ko yasize yishe se wabo akaba umuvandimwe w'ucunga umutekano, bakaba bari baramubuze. Avuga ko bacyumviye inkuru babajije umusore akemera ataruhanyije kwica se wabo Mpamije Jean Marie Vianney wari utuye mu mudugudu wa Rusura mu kagari ka Nyirabirori mu murenge wa Tumba y'akarere ka Rulindo. Uwo musore kandi ngo yafatanyije n'undi ukekwaho kwica uwo muntu witwa Ndagije ucururiza ahitwa mu Kirungu muri Rulindo. Bivugwa ko bamwishe bamuziza ko yamutanze amakuru ko ajya mukubita, nuko ababyumvise bakubita uwo musore nawe ahigira kuzica se wabo. Anavuga ko ubwo yamwicaga ngo uyu se wabo yari yabanje kurwana na se w'uyu musore witwa Rutayisire Kamarade, ariko ntavuga ibyo bapfaga. Nyuma yo kwica se wabo ngo yase acikira Rusizi, akaba yararaga habonye mu bigunda no mu mirima y'ibigori, ari naho yasanzwe ari kwiba ibyo yafatanywe. Sindayiheba Fanuel uyobora akarere ka Rusizi avuga ko uyu musore uvuga ko yagarukiye mu mwaka wa 5 w'amashuri yisumbuye yafatiwe mu murima w'ibigori byari mu gishanga cy'umudugudu wa Nkuru nziza mu kagari ka Gihundwe ku murenge wa Kamembe. Ngo baje gushakisha amakuru kuri uwo musore baza gusanga akomoka muri Rurindo kandi ko yahunze iwabo nyuma yo kwica se wabo. Ati ibyo byose biri mu iperereza no guhuza amakuru n'ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo ngo ibyo bimenyekane neza kurushaho. Yabwiye n'abandi batekerezaga ko bakora ibyaha mu tundi turere bagahungira Rusizi kubizibukira kuko bitaborohera. Gasana Steven wayoboraga akarere ka Nyagatare we yasezeye kuri izo nshingano. Uwari umuyobozi w'akarere ka Nyagatare Gasana Steven yasezeye mu nama njyanama y'aka karere ndetse no kuba umuyobozi wako kugira ngo yitegure gukora imirimo mishya iherutse guhabwa n'umuryango wa RPF Inkotanyi. Perezida w'inama njyanama y'akarere ka Nyagatare Kabagambe Wilson yabwiye icyamakuru igihe ko uyu muyobozi yabasezeyeho yizeza abaturage ko abandi bayobozi bakoranaga bahari kandi ko bazakomeza inshingano. Gasana Karasanyi Steven aheruka kwemezwa nk'umunyamabanga mukuru wungirije w'umuryango wa FPR Inkotanyi mu nama ya 17 y'uyu muryango. Muri iyi nama bemeje umushinga wo kuvugurura amategeko agize umuryango n'imiterere ya komite nyobozi n'abayijyamo. Abo barimo abanyamabanga bakuru babiri na ba vice president babiri. Hemejwe kandi abagize komite nyobozi nshya ari Buwimana Console nka vice president wa mbere, Kayisire Marie Solange yemejwe nka vice president wa kabiri, Christophe Bazivamo yemejwe nk'umunyamabanga mukuru, naho Gasana Karasanyi Steven yemezwa nk'umunyamabanga mukuru wungirije. Gasana yatangiye kuyobora akarere ka Nyagatare mu mpera za 2021 aho yanatumye aka karere kaza ku mwanya wa mbere mu mihigo ya 2021 2022. Yize amategeko muri kaminuza y'u Rwanda. Mbere yo kujya mu nshingano zo kuyobora aka karere yarasanzwe ari umuyobozi mu rwego rw'igihugu rushinzwe umutekano n'iperereza NSS. Mukanya aya makuru turakomereza kuyavugwa hanze y'u Rwanda. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankoraho riraka n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi kiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Kubera ko ukigorwa no gukodesha inzu, wibwira ko abafite inzu bose babayeho mu munezero udashira. Yego hari abishimye pe, ariko hari n'abandi batari na bake bari mu marira kubera ko bubakiwe nabi nyamara baratanze za miliyoni nyinshi. Ikibazo bagize ntabwo ari umwaku, ni uguhitamo nabi ububakira. Nyamara iyo baza guhitamo Mess Limited, ubu baba bari mu munezero nk'abandi. Mess Limited ni sosiyete y'inzobere mu bwubatsi n'ibijyanye nabwo byose. Bakora design, bagakurikirana imishinga y'ubwubatsi, bakubaka, bagakora finissage, bagatunganya imbere mu nzu n'ibindi byose bigendanye n'ubwubatsi. Ntabwo abubaka bose ari abanyamwuga, bake cyane muri bo barimo Mess Limited nibo babikora vuba mu bunyangamugayo bwinshi kandi bakabikorera hose mu gihugu, haba mu mujyi wa Kigali no mu turere. Muri Mess Limited ntabwo ari twe twavumbuye ubwubatsi, ariko nta ubona inzu nziza atatunyuzeho. Wowe utubwira igitekerezo cy'inzu ufite, tukagufasha kuyishushanya no kuyubaka. Igitekerezo cyawe tugiye isuri kunogeye. Mess Limited
ikorera ku Muhima hafi n'inyubako ya Sofaru mu nyubako Davis ikoreramo, ni muri etaje ya mbere. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri 07 27 73 0860. Wanasura urubuga rwacu rwa internet wa3.mes.rawa. Ngiyi imwe mu nzira nke zo gutunga inzu nziza mu Rwanda. Amakuru y'Ubwanzi y'u Rwanda Ikaremi, abasirikare n'abapolisi 124 bakurikiranwa guhunga umwanzi mu ifatwa rya Uvira. Abasirikare n'abapolisi 124 baburanishijwe Ikaremi kubera guta akazi igihe cy'ifatwa ry'umujyi wa Uvira. Abo 124 bo mu gisirikare n'igipolisi barimo abasirikare 68 n'abapolisi 56 bitabye urukiko rwa gisirikare bashinjwa guhunga umwanzi. Iburanisha rya mbere ryahariwe kumenya baregwa, aho byafashije kumenya imyirondoro y'abantu 66 mu baregwa. Inzira ikazakomeza mu iburanisha rizakurikiraho. Ubushinjacyaha buvuga ko abaregwa kuba baravuye aho bashinzwe gukorera batabiherewe uburenganzira n'abayobozi babo, igikorwa gifatwa nko gutakazi kikaba cyagihanwa bikomeye hakurikijwe amategeko ya gisirikare muri Kongo. Lieutenant Colonel Desire Dionda Mukole mu kuyobora iburanisha yongeye gushimangira ko urujya n'uruza rwose rw'abasirikare boherejwe muri Kivu y'Amajyepfo rugomba gukorwa ku itegeko ry'abayobozi babo. Kutubahiriza ibi bisabwa ngo ni icyaha gikomeye, cyane cyane mu gihe ibibazo by'umutekano bikomeje kugaragara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko mu burasirazuba. Perezida Museveni yakiriye intumwa z'u Rwanda na Kongo. Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yakiriye intumwa z'u Rwanda na Kongo mu nama yiga ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Izi ntumwa z'u Rwanda ziyobowe na Minisitiri w'Umutekano Dr Vincent Biruta, iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikaba ziyobowe na Minisitiri ushinzwe kwishyira hamwe kw'akarere Floribert Anzuluni, zikaba zakiriwe Entebbe mu ngoro ya Perezida Museveni kuri iki cyumweru. Abinjije kuri X, Perezida Museveni yagize ati: "Ubu nyoboye inama ya ad hoc ku kibazo cy'umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no mu karere muri State House Entebbe." Yongeye ko ashimishijwe n'ibiganiro ndetse n'ubwitange bukomeye bw'ibihugu byitabiriye kugira ngo bifatanye mu guharanira amahoro n'umutekano birambye mu karere k'ibiyaga bigari. Perezida Museveni yakiriye intumwa z'ibihugu byombi nyuma y'uko amasezerano atandukanye akomeje gusinywa ariko kuyashyira mu bikorwa bikananirana, ahubwo impande zombi zigashinjanya kuyarengaho. Tshisekedi yasabye u Rwanda gukura burundu ingabo zarwo ku butaka bwa Kongo. Mu nama idasanzwe y'akarere k'ibiyaga bigari yiga ku mutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yabereye muri Uganda, Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko igihugu ayoboye gitegereje ko u Rwanda rukura ingabo zarwo ku butaka bwa Kongo mu buryo busesuye kandi budasubirwaho. Mu ijambo rye, Tshisekedi yavuze ko ibyo Kongo isaba atari ugusubira inyuma kw'ingabo mu buryo bwa gisirikare cyangwa kwimurwa mu buryo bw'igihe gito, ahubwo ko ari ukuvanwa kwa burundu kw'ingabo z'u Rwanda hose ku butaka bwa Kongo. Yagize ati: "Ndashaka kubivuga mu buryo bweruye. Ibyo dutegereje si ugusubirayo kw'ingabo cyangwa kwimurwa mu buryo bwa tekinike, ahubwo ni ukuvanwa nyakuri kuzuye kandi kudasubirwaho kw'ingabo z'u Rwanda ku butaka bwose bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hashingiwe ku masezerano nafashwe n'imyanzuro iriho." Perezida Tshisekedi yavuze ko iki gisabwa kigamije kugarura amahoro n'umutekano urambye mu burasirazuba bwa Kongo, aho imirwano imaze igihe ihitana abaturage benshi kandi igateza umutekano muke mu karere kose k'ibiyaga bigari. U Rwanda kenshi rwagiye ruhakana ko nta ngabo rufite muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi rwahakanye uruhare urwo ari rwo rwose mu gutera inkunga umutwe wa M23 umaze imyaka uhanganye na Fardc n'abo bafatanya. Iyi nama idasanzwe yabaye mu gihe umutekano mu burasirazuba bwa Kongo ukomeje kuzamba, ndetse yakomeje ibiganiro bya diplomasi bigamije gushakira umuti urambye amakimbirane ari mu karere. Abakuru b'ibihugu n'abahagarariye imiryango mpuzamahanga bitabiriye inama bagaragaje ko hakenewe ubufatanye bukomeye n'ibiganiro bishingiye ku kuri n'inshingano za buri wese kugira ngo haboneke amahoro arambye. Venezuela yongeye gushinja Amerika gushimuta amato. Venezuela yongeye kwamagana igikorwa cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyo gufata ubundi bwato bwari butwaye peteroli yayo, ivuga ko ari igikorwa cy'ubushimusi kigamije guhirika ubutegetsi bwa Caracas no kwigarura umutungo kamere w'iki gihugu. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Venezuela yavuze ko habaye kwiba no gushimuta ubwato bw'abikorera ku giti cyabo bwari butwaye peteroli ya Venezuela mu mazi mpuzamahanga, inashinja abasirikare ba Amerika kuba bashimusa abari batwaye ubu bwato. Guverinoma ya Caracas yavuze ko iki gikorwa kiri mu murongo w'icyo yise uburyo bwa gikorona Amerika iri gukoresha mu kuyambura ubusugire n'umutungo kamere wayo. Yatangaje ko izageza iki kibazo mu nzego mpuzamahanga zirimo akanama ka Loni gashinzwe umutekano, igaragaza ko ababigizemo uruhare bazabibazwa n'amategeko mpuzamahanga n'amateka. Ku rundi ruhande, Minisitiri w'Umutekano w'imbere muri Amerika Kristen Noem yatangaje ko ingabo z'iki gihugu zafashe ubwo bwato mu rukerera, avuga ko byakozwe mu rwego rwo gushyira mu bikorwa ibihano bifitanye isano n'ubucuruzi bwa peteroli ya Venezuela. Ibi bibaye mu gihe Perezida Donald Trump aherutse gutangaza ko ategetse gufunga burundu amato yafatiwe ibihano yinjiye cyangwa asohoka muri Venezuela. Muri iki cyumweru kandi Perezida Nicolas Maduro wa Venezuela yarashinje Washington gushaka gushyira guverinoma y'igikoresho yakwemera guhara itegeko nshinga ubusugire n'umutungo wa Venezuela. Yavuze ko gufunga amato no kuyafata ari amayeri y'abashimusi b'amato, agaragaza ko ari diplomasi ishingiye ku gukoresha imbaraga n'iterabwoba. Umuryango w'abibumbye uremeza ko nta nzara ikomeye ikiri mu ntara ya Gaza.
umuryango ushamikiye ku muryango w'abibumbye witwa Food Security Phase Classification watangajwe ko nta nzara nini kiri muri Gaza, wemeza ko ibintu biri gusubira mu buryo buhoro buhoro. Ni amakuru meza kuri aka gace kari kamaze imyaka 2 kari mu ntambara ibica bigacika hagati ya Hamas na Israel. Ibyuko iyo nzara iri gukendera byanemejwe n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres uvuga ko umuhati w'amahanga nyuma y'isinywa ry'amasezerano yagizwemo uruhare na Amerika watanze umusaruro. Ati inzara yaragabanutse biragaragara. Ubu hari abantu benshi babona icyo kurya kugira ngo baramuke. Nubwo aruko bimeze, ari abanyagaza 1,600,000 bahangayikishwe no kubona icyo barya, kandi abagera ku 600,000 n'abana bafite hagati y'amezi 6 n'amezi 59. Ikindi nuko abenshi muri bo bafite imibiri igaragaraho imirire mibi. Raporo yatangarijwe mibi iratanga umuburo ko intambara iramutse yubuye yatuma intera nziza yari imaze guterwa isubira inyuma bikomeye. Abaturage ba Gaza basigaye barema amasoko, abafite imari bakayigurisha, kandi abahinzi bagahinga imyaka yera mu bice bigaragaramo amazi n'ubuhehere bw'ikirere. Ubutegetsi bwa Donald Trump bushimirwa ko bwatumye habaho agahenge katewe ahanini n'ihererekanya ry'imfungwa n'imirambo y'abantu bari baratwawe na buri ruhande. Kuba bishimirwa ni byiza, gusa hari impungenge z'uko bimwe mu bikubiye mu masezerano natumye ibintu bigeraho biri ari ibintu bidakomeye bishobora kutazaramba. Ibi ni ibyemezwa n'ikinyamakuru kabombo mu bya politike cyitwa Politico, kivuga ko cyabonye impapuro zari amasezerano, abanyamakuru bacyo bayasoma bagasanga harimo bimwe umuntu atakwizera ko bizaramba. Ikindi bavuga ko gishobora kuzaba imbarutso y'andi mahane yatera intambara nuko kuva hari amasezerano asinyiwe ari ibitero Israel yakomeje kugaba haba muri Gaza ndetse no mu bindi bice, ivuga ko ikurikiranye y'abayobozi ba Hamas arimo no muri Syria. Muri raporo ivugwa aha handitswemo ko akenewe amahoro arambye kugira ngo urwego amahoro amaze kugeraho muri kiriya gice nayo arambe. Stokunzo wa Primo Media Rwanda, inkuru y'umuryango w'abibumbye wemeza ko nta nzara ikomeye ikiri muri Gaza, niyo dusoreje gahunda y'umunsi mu itangazamakuru yo kuri iki cyumweru. Reka mbashimire ko mwari mudukurikiye, bararikira gukomeza kureba ibindi biganiro biri kuri urubuga. Mugira amahoro. Gusuzumisha imyotsi ku binyabiziga mu Rwanda byaratangiye, nyamara imiterere y'imodoka yemerera kuba idatumura imyotsi irimo n'ihumanya umwuka duhumeka. Muti kagira inkuru rero. Nibyo rwose, kuko iyo myotsi iterwa no kudakorera imodoka maintenance mu buryo bwuzuye, hakoreshwa amaproduit yabugenewe arimo ama additives n'ama prolines, kandi ibi bituma ikinyabiziga gisaza vuba. Abafite imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai n'izindi modoka zikoranabuhanga rigezweho z'ama hybrid, ndabarangira muri Auto Korea Maintenance Limited. Aha niho hari abahanga bazobereye mu gusuzuma no gukorera maintenance imodoka, bizifasha kurushaho kuramba no gucukubira n'ibindi bibazo nko gushyuha, gucika intege no gutumura imyotsi, bikaguhoza muri control technique. Ziga mu mwanya wawe n'amafaranga ugana Auto Korea Maintenance Limited kugira ngo bagufashe uve muri control technique uciye ukubiri n'icyo kibazo cy'imyotsi. Dukorera igikondo kuri Mereze ya mbere iruhande rwo kwa Padiri. Hamagara 07 86 20 60 54.